umwana wanjye amenye ko ndafite ufitanye umwana ariko kwa muganga narabyaye amubwire njyewe ni ukuri kandi ntabwo bizigaragara nagiye no kwa muganga ngiye kubyara umuntu numva ari umuforomo simbaze sinibuka arambwira ngo ngaho abaza kubyarira nagara ahantu baza kwisuzumisha niyo hasi mpamvu agenje kubyara ariko nyamundi arakubwira abahungu buriya nta mafaranga haza umuntu abaho kandi kubwira umukobwa ngo umuhaye miliyoni ntabwo iwe umunezeza nimba urabyaye n'umuntu niyo waza ukamuheza ibihumbi bitanu niyo wazana uwumve ugatina biswi ijana ukaza ukareba umwana muraho neza mbahaye ikaze muri Sigo Mother Vibe nk'uko maze kubimenyera bivuze tugaruka no mutumirwa ndabuza ko subscribe niba utarayikora turagaruka mu kanya mu mutumirwa wacu ikaze namwe muri Sigo Mother Vibe tugaruka no mutumirwa wacu reka tutangira twibwira amazina yanyu cyakora tuguhaye ikaze muri Sigo Mother Vibe murakoze cyane Grace amazina yanjye ni Munezero Aline yego ariko benshi banzi nka Grace yes Okay, ndi umuactrice ariko hari n'ibindi bintu nkora ku ruhande byifasha mu kwiga bibi ndumfana ukomeye cyane muri bamenye uburyamye muryamyeho urakoze cyane yes ndi umufana wawe nubwo umeze nk'inganzo nyine yaryamye inganzo wowe no misi twese tuta ku mwana ariko tuzaje tuyikoremo igende neza urakoze hanyuma Aline muri Sigo Mother Vibe tuganira haba Sigo Mothers biteje imbere cyangwa se abantu bigeze kuba muri ubwo buzima nyuma bagahindura statut tukaganira n'abapapa bamwe na bamwe batera inda ntibabane n'abakobwa babyaranye kubera kutumvikana cyangwa izindi mpamvu runaka yes nicyo ikiganiro cyacu giteye okay ayigenewe yes ndifuza ko tuganira utubwire wenda mbere ubu ntabwo kiri single ubwo ejo ndi wakwambitse impeta mu minsi mike turi kugusoma agacupa ku munsi mukuru wawe ubukwe cyangwa corona ariko bizabyanze rwose muri 30 si mu ntara zitanu ndi nshobora kuvamo nk'umuhanzi ya nakoze cyane merci beaucoup urumva ngaho tubwire ndashaka kumenya umunsi wa mbere umenya ko twite byari wabimenye gute se waripimye wakoresha test de grossesse cyangwa ari kubwiye cyangwa agiye kwa muganga barakubwiye ati byaciyemo oya umunsi wa mbere kugira ngo umenye ko uri umutunga hageze ukwezi ko kujya mu mihango ndayibura ngira ngo nyine ni ibisanzwe ntihagire umuntu abuye imihango ukwezi kwa kabiri nyine ntangira kumva nameze neza muri njye ntangira kugira isesemi ukwezi kwa kabiri urumva ntabwo umenye imihango fata umwanzuro wo kujya gukora tesite muri farumasi ndaje ndipima ariko wumva nyine imbere yaho najyaga mbyumvamo wumva nagiye kumva deja namaze kumva kuri njye patisha ndatwite byanze bikunze nsanga nibyo ngize ubwoba nyine ngize ubwoba ku wundi wibwira ababyeyi nta wundi muntu atekereje nse ntekereza mama ku nyine ndi bumuntu ubwiye ndari kubana muri njyewe wumva kumana ko nyine ko mwite na n'umushitanye nayibwiye noneho igize atatu mama atangira kubona ko se bite ko mu rugo urumva turi benshi turi abakobwa eti wowe ntukijya mu mihango kubera ubwo ati saba pari ndavuga mama nyijyamo ngize imana mama nyikira ka mu ntara nageze ati mbwa ati mama ni mu mihango niba nanga abagabo mbwa ati eee urumva ndaza igira ngo kwa kane nako nuko bite ntabwo sinayibona hano umubyeyi haruguru abona ikintu ariko nyine nabyitaho ane umva ndatako natangiye kujya kwa muganga kubera nijya kwa muganga bakongera kunyitaho nta muntu ndabibwira kubera atanu nyine mama arabibona nyine arabibona ko ntwite ndicara ndabimubwira kandi atsika n'ubundi ngo ajya akabimbaza nkamutera hejuru wabaye mama ngiye nukambaza ikintu ntabwo reka jya mwita nkamutera hejuru ubwo ndabimubwira arambwira ati ndatangaje nyine nyine narabibonye ubu sinari butangiye mbere ubwo nyine nk'umubyeyi yirinze kunyereka ko ababaye ariko nyuma aragenda yicuza ba sisita arabwira ati mubwire rero birambaje ntabwo nyine ntabwo nari mbizi ati ariko ntazagire ngo babagane bati niba yarakoze icyaha ntabwo azajya mu nzira yose bamureke urumva yabibwira abantu bajya bonyine barabyumva asigaye ikibazo cyo kubibwira papa babimenya rero byari finali wallahi umwe yicaga muri salo
Hari ikibazo cyugarije igihugu cyacu aho usanga abana bato
twari munsi y'imyaka 18 batwagira zato na tutateganyijwe ugasanga wa mama bacu baboneza urubyaro abana batawo bakarwongera aye ni inama wagira abantu bakoba kugira ngo birinde ibyo bishuko byato natwe bigatera kugwa muri icyo kibazo. Okay, njye maze n'imizi n'ibivuga grace ahantu isigeze abakobwa ukuntu meze turifuza ko muzomutari ubwacu yego ukumva nimba mbonanye grace afite iPhone 11 manenye ngo benyibone kandi sinzi uburyo grace yabonye maybe ni auntie hanze yamuhaye cyangwa mama wiwe yamuhereje njye nkumva kugira ngo mere nka grace nuko njye gushaka kumuryamana yego ukagenda kuri iki cyo kintu hari igihe ugiye kubona n'umuntu nawe wakubonye ko ufite icyo ushaka akabwira ngo ati yewe ntabwo njya kondo nawe ko aho gushaka guhangana na grace ugasanga uhise wemera bisanga utwaye ibintu itateganyije icyo nabwira abakobwa ari inama nabagira babe abari bo numva ko nyine nimbi wanyu murya ubugari butagira isosi wumve ko ari ibyo aho gushaka kuvuga ngo nkore cyangwa nshaka akazi cyangwa nige ndangize nshaka akazi keza mbashe kuba muri ubu buzima nihumve ko sorcier avuga ngo ngiye gushaka umuntu ufite amafaranga kugira ngo anyemerere ibintu cyangwa ngiye gushaka umuhungu umeze gutya turyamane kuko uwo muntu rega nawe ni umuntu burya uyu muntu ugukunda umuntu uje kukureba ko ugukunda uramubona nushaka inyungu runaka uramubona icyo nabwira rero birinde babe abo bari bo niba nakishuka ngo wenda nagiye kuryama cyangwa kuryamana na boyfriend wawe birinde kuko kwifuza bibaho ikintu turahari burya abantu bararega se umuntu ntabazi iminsi yiwe ariko ahanini muri ubu buzima bwawe bave mu buzima bwawe ngo ndashaka kujya nka kanaka ibyo ni ibintu bigiye kwica abakobwa shaka kabisa ari rusanga biterwa none izi social media zaje Snapchat zituka abana wone umwe ameze gutya katifuza kumera nkawe wa mugani we yarabikoreye se cyangwa afite ubundi buryo bwiza bikuramo wowe nta muntu ufite bigatuma wisanga muri ibyo bishuko hanyuma se hari n'abahungu ariko nanone baba ndi batera inda bakahita bihakana abakobwa babyaranye swat nitubyara iwacu nitubyara cyangwa se nabwo ari ibyo byaranye nyine cyangwa se akabyemera ariko agahunga inshingano gusa aba ngo twabwiriza grace njyewe nabwo nkunda kubyakinga sibyo buriya urukundo rw'abantu babiri nibo babiziranyeho sibyo hari ukuntu umukobwa ushobora kuba aryamana n'umuhungu kugira ngo ni boyfriend wanjye umuhungu ankunda ariko mwafite uburyo muca inyuma umuhungu akarwa abahungu ntabwo akunda kuvuga cyane ugasanga ibyo bintu arabizi kubikora azi n'umuntu n'abantu muryamana ariko abikubaza ukavugira ishwa kuko tukunda kwitira hejuru ugasanga urabihakana ariko mu by'ukuri umuhungu ibyo bintu arabizi warangiza ejo bundi ugatwara inda uwo muhungu aramutse akubwiye ngo ndasi yanjye ntabwo abihakana kuko urumva afite ibimenyetso byinshi iyo ni kayimu ese none utarigeze umuca inyuma ubizi neza niyo ngiye kuvuga hakaba hari umuhungu ushobora kuvuga ngo ndiha nyine akihakana inda kubera ko ndashobora kuba wenda kuba papa se shobora kuba papa adashaka se ni uburyo nabivuga gutinya inshingano sibwo abo nabo barahari rero abo nabo nka mugabo rero rimwe na rimwe mba numva ngiye naba tukari kumwe nka kubishyi kugera kuri kamera cyarange ari yo mvuga dukwiragiye muri kintu mvuga kuko ntabwo nibaza nk'ukuntu umuntu yihakana uvuga ngo njye ntabwo nirinda nyine ntabwo njye cyangwa se akabyemera ariko agahunga inshingano pe ugasanga nta kintu na kimwe amaze mu buzima bwawe n'umwana wawe ibyo bintu bibaho cyane ariko burya umuntu utemera umwana nyine hari umuntu avuga ngo ndemera umwana ibyo nkanjye umuntu abyemera umwana na gisi cyangwa muganga aronke nta kibazo kuko grace iyo ubana n'umuntu umukunda ubuze ubushobozi bwiwe sibyo ushobora kuba umwana wanjye nshaka ko yiga ku kigo cy'ibihumbi ijana isi idafite ubwo bushobozi sibyo ntabwo yo kumusitiresa njye nshobora gukora akazi ayo mafaranga nkayishyura yego kuko ntego ni umwana wawe ariko nkishe ikintu kintu nashaka sibyo hari igihe utabuze ubushobozi ariko ukanga no gutanga kontribusiyo sibyo oke none se niba ikigo cyishyura ibihumbi ijana sibyo niba wowe uyishatsemo kuki watakushakamo noneho tukimujyana ku ishuri rega rega mbwire ari abahungu bafite ikibazo mu mutwe sibyo urumva uyu mukobwa abyaye afite mvuga ngo umwana wanjye azabaho gutya ashaka ko aziga ahantu runaka umuhungu wateye inda atandukanye n'umukobwa ubwo umuhungu umwe iyo mutabanye aba akeneye undi mukobwa wundi akomeza gukuriraho ifoto wowe nta kintu na kimwe nta na kimwe rwose ni ukuri nta na kimwe niyo mpamvu y'amafaranga yavuga ati grace niyo ntana yamuha azayabona byanze bikunze reka nishakira arinde umukobwa twinjoyinge muri iyi minsi sibyo arinde azikora byanjye na grace
nabirenze umwana wanje ndabizi neza Grace afite amafaranga ntago azabaho nabi ndashaka azavuge ngo ntago umufasha ariko ndabizi ko Grace wanjye azabaho neza ugasanga abahungu imyumvire y'umuhungu wabyaye n'umukobwa wabyaye baba batandukanye kure ariko n'ubugoryi ni mind zero babeshya n'ubugofa ubu sinyine ndavuga ikintu mvuga ariko nyine ntacyo bakora nesuwaguye nese rega n'umwebeze cyose kugira ingaruka muri iyo kandi bazakurikira ku mushaka kwihagararaho mu bagabo ku muntu arimo arihagararaho mu mwana ngo ngewe ngo Grace byose arabikora kubwiye aho imihanda ijya yicara nka wenyine akicara nk'ahantu akiga akabona agapapuro ndimbwa ati walayi ati walayi uzi uko ubona umuntu nk'urugero akabona umwana sibyo uramupostinze yambaye neza yego arasa neza ejo bundi namusohokanye ahantu heza abantu ngo ati walayi umwana wabaho neza none iyo kirangije kandi ubu nk'ibyo ngibyo iyo bavuze ko umwana wabo ameze neza uhita uvuga ngo erega turakora kandi nana Ntabwo uwe munezeza nimba urabyanye n'umuntu niyo waza ukamuheza ibitaro niyo wazana uwumva yo kugati na biswi ijana ukaza ukareba umwana erega n'ijambo ry'imana bivuga ngo umuntu ntabwo acungwa n'umugati gusa uzi ko na presence cyane rwose presence ni nziza kandi burya ashobora kuba atabigirira umukobwa uko twebwe umukobwa wafite papa we nawe wamurezwe aba agomba kubigira amaraso ye nonese ubwo reka nkubazeyanye si byo uri wowe ugurisha amatike ajya mu ijuru abahungu baba tuvugisha ukuri bameze gutyo batagira ikintu na kimwe bajya abahungu muri rusange oya abahungu ariko hari umuhungu mwiza mani abahungu b'abana beza sana ntashiri wawe ejo wanjye nisi nabahamwa amatike nka 600 rero kwica wenda ushobora no kuba ufite ubushobozi bwe bwo kurera uwo mwana ariko burya igitsina gore dukunda kenshi niba ufite ibyo bijana papa w'umwana watabifite ashaka kubatsira ibyo bijana akakwicara no kuba bikoresha ukumva ugenda uragushimishije kandi amafaranga atari cyane yatangiye oya rero nibyo dukunda rero mu gihe umuhungu asubiye gutanga amafaranga yo kurera umwana agasubiye yokeya barambwira ngo kuki se mutazaza bwa jyana ni papa wiwe kuko arabubona buri gihe
amwitaho baraganira kuri telefone akamuhamagara bakavugana so azi ko ari dede kandi ni umuntu ngiye kubana nawe mu gihe se nimba se ntabwo nabanye nawe nimba ngiye kubana nawe of course umwana wanjye ni papa we akubwoye naka umwana wiwe hari umuntu nyine uza mu buzima bwawe ugasanga agukoreye ibintu na se umwana wawe atakoze cyane ibyo bibeho cyane bibeho cyane nuko ushobora gusanga umuntu ari igihe ujya nk'ahantu sibyo ugasanga ugiye muri famiye igufasha kutatekerezaga kuko twishyizemo ko hari igihe ushobora gukorerwa ahantu bakwanga uko bati n'ikintu bankoreye buriya ikintu bashaka ugasanga famiye iragukunze umeze iragukunze usanga nk'umama w'ubwa cyangwa umugabo ngo baragukunda kurusha n'abana babo sibyo buriya byose navuga ngo ntiwamenye umugisha w'umuntu aho uturuka sibyo aka kanya ushobora kuba wenda ushobora kubyara umwana amubyara na fiyanse wanjye ugasanga umwana yarariye ubu ngubu nabyaye nahanye ugasanga mbere umwana w'umugisha sibyo birashoboka kigo nk'uko umugabo ashaka kuzana umwana mu rugo umwana rwose nkanjye nkamwanga cyangwa nkanamukunda ariko ugasanga uwo mbyaranye na shiri mbere umwana nibye arambere ikigoryi abikigoryi uwo umugabo wanjye yatahanye ni wa mwana umwe iruhande umumuriza tujya n'inama ibyo ni ibintu bibaho cyane niyo mpamvu rero iyo uri umukobwa ukabona umuntu ukaba uturabanye na se umwana wawe ukabona umuntu ukuba hafi ugukunda kandi ukunda n'umwana umuntu ugomba kumubaza ati kabisa nkujya mbwira shiri akavuga ati shiri abantu mu gisa umva sha merci beaucoup wakoze kuduha time muri singo madavide wakoze kutuganiriza kuduha inama merci beaucoup kandi ndakwifuriza amahoro n'imigisha mu rugendo rwawe nk'umubyeyi ndetse ndakwifuriza imigisha myinshi cyane mu kwitegura ubukwe bwawe muzagire urugo rwiza muzahirwe muzabakire imana izabarinde ubukene ubukene si buri se izabarinde ubukene b'abahungu n'abakobwa wakoze cyane kudusura muri singo madavide wakoze cyane mwakoze cyane kubana natwe muri singo moda vibe na mutanda uzakora subscribe ndetse mukore like comment share kugira ngo ibiganiro byacu bigere ku bantu benshi batandukanye ndetse ndagusaba niba uri umusingo moda cyangwa se undi muntu wese ushaka kuduha ubutumwa kudusangiza message no kutugira inama twandikira kuri iyi nimero irangwa kuri screen ndetse dufite Diamant Genics kompanyi ya ikora ibintu bijyanye n'ababebe ifotora abana bato ikadekora shampo z'abana ndetse n'ibirori ikambika n'abana imyenda y'ibirori mukeneye izo serivisi z'ababebe mushobora kutwandikira kuri instagram yacu ya Diamant Genics cyangwa mukatwandikira kuri imeri irangwa kuri square murakoze cyane ndetse ntimuzacikwe n'ikiganiro singo madavide kuri BTN saa moya n'igice kugeza saa mbiri murakoze muraho neza ni Young Grace muri ikiganiro cyitwa singo madavide Single Mother Vibe nganira n'aba single mothers biteje imbere aho dusangizanya experience kugira ngo abana bato bigireho uburyo hakwirinda inda za hato na hato zidateganyijwe kubera ko usanga ari ikibazo cyugarije igihugu cyacu aho ba mama bacu baboneza urubyaro twa abana bato tukarwongera ni ikibazo rero gihangayikishije igihugu niyo mpamvu Single Mother Vibe duhari kugira ngo tuganire dusangize abana bato bakiri munsi yacu batarabyara kugira ngo birinde ibishuko twe twahuye nabyo kugira ngo batazahura nabyo Sigoma Davide none tuganira n'abapapa bamwe batera inda abakobwa bakabihakana cyangwa se bagahunga inshingano turishara tukaganira tukamenya iki kibazo n'abakobwa cyangwa n'abahungu Sigoma Davide cha kuri YouTube channel yanjye ari Young Grace Wizera ndetse izagica kuri BTN ku cyumweru saa moya n'igice kugeza saa mbiri z'ijoro ndabasaba kudacikwa n'ikiganiro Sigoma Davide kuri BTN murakoze cyane amahoro ya Nyagasani akomeza abane namwe